igituba bita urukamba ni cya gituba ari abakobwa bagifite nibuzi wenda nk'umudamu wawe hari uburyo nyine ubona ukuntu bikajya bigucanga se ni fieri ni iki umugore ufite icyo gituba agenda nk'umuntu nk'umwana utangiye kwiga gutambuka zacunge nanone abadamu bagifite bafite icyo gituba ntago bajya bakunda kugiramo hano sasa rero niba munkunda biganiro byanjye bibaryohera ndashaka kugira ngo nyine ugikore subscribe kore kuri kari akantu k'umutuku nyine hanyuma ukora no kuri iriya nzogera video yose izagira azo uzajya urayibona icyo kintu ukajya ugenda utagikoze ewan ye Nizere ko nyine ewana kabisa ubugucya nyemba bashire kuba mbasukije tu yango dutangirane tumeze neza mwishimye nyine mukiye ku mutima nyine ndacyari kubasobanura nyine kuri bwa bwoko bw'ibituba tu ndacyahabaye ndahari ndimo kugira ngo nyine tujye tubigiraho cyangwa tubirongore cyangwa ibyacu nyine babigire babizi nyine bazi amazina cyangwa se ubwoko bwabyo nshaka kubabwira ku gituba bita urukamba igituba bita urukamba ni cya gituba ari abakobwa bagifite nibuzi wenda nk'umudamu wawe hari uburyo nyine ubona ukuntu bikajya bigucanga se ni fieri ni iki umugore ufite icyo gituba agenda nk'umuntu nk'umwana utangiye kwiga gutambuka nshaka kuvuga ngo ni kwa kundi baba bari kuvuga ngo umwana agiye kugendera imitego umukobwa cyangwa se umugore mukuru uba ubona ashaka kugenda nk'aho hagati mu matako ubona asa nk'umuntu uri kugenda atandaraje ukuntu ni cya gituba kibamo hano hasi ariko igituba kinini ni igituba kiba ari kinini mu buryo utazi ngo kiriya gituba ni bwoko ki abagabo benshi cyangwa se abantu benshi baba bumva ko nyine ni ingendo abagore biha cyangwa se abakobwa kiriya ni cya gituba ni nk'amayobera kuko mba mbona ari nk'ibintu ngiye bituma nanjye mbyitegerezaho nko ku mugore ugenda gutyo cyangwa se akaba ari umugore ubasha kuba yitwara ukuntu uwo mugore utambuka gutyo uba ubona ko asa nk'ari kugendera imitego ubona bibangamye cyane icyo gituba ni igituba mu matako mo hano uba ubona hari ukuntu hasa nk'ahafatanye hagera mo hano ukabona hararekuye asa nk'umuntu urwaye imitego ugenda ari gutagataga mbese ni cya gituba rero bisaba kugira ngo urongore aya matako mo hano urahatazura nyine uhegezayo cya gituba kugira ngo ukibone ni igituba kinini kiba kirimo hariya cyihishe ni cya gituba biba bisaba kugira ngo wowe ubwawe umenye yuko umugore afite igituba kimeze uko nguko hahandi nyine niba uri kumurongora ukuntu kwa kundi mwaryamye nyine amatako ye ari kureba hejuru ukuraho amatako ukayasunika cyangwa ukayageza hirya noneho imboro ikajya igenda imanuka mumva ko iri kukimanukamo icyo gituba rero kimeze gutyo kiri hasi kandi ni na kinini ntago ari cya gituba kimeze nka biriya bindi kuko byose nk'uko nabikubwiye bifite ubwoko imboro ishobora gukomeza ikagenda ukabura irengero ryayo kuko
ntago kigira hano kigarukira kirahagira ariko kiretse ubashije kuba ufite imboro nini ndende ndende ibari nini kuko mu mpande uko imanuka ibiri kumva ko nyine iri kugenda ikora ahantu uburi kugenda ubyumva rero nkubwiye ngo icyo ni cyagituba hari abagabo nyine bakigeraho bakumva bakiguyeho ewana ni cyo gituba ubona nyine kirakundwa cyane ariko umudamu iyo bamubonye atangiye kuba wenda ari kwigendera mu muhanda nuko nguko asanzwe ari kugenda n'ahandi uriya asaba yibaza ngo he ngura umukobwa ngo agenda nabi ngura umugore se uragenda gute ngo se buri kumva ari kwibaza ibintu by'ibibazo bidafututse bidafite ubusobanuro n'icyo gituba bafite uzacunge nanone abadamu bagifite bafite icyo gituba ntago bajya bakunda kugiramo hano kino kibuno cy'inyuma ntago bakigira kubera ko igituba kiragenda kikabangama ku buryo umubyibuho we wose ububona nyine hari ukuntu byagiye biba ugasanga nyine wenda ahandi hantu haragiye arabyibushye ariko ikibuno ntagihari kumbe igituba cyaragiye hose kirahatwara gihima umubiri abadamu benshi usanga ariko bateye bagifite ndabizi ko ubu ngubu hari umugabo utangiye kujya atekereza ati umudamu wanjye burya ni kuri ateye we nyamara ashobora kuba icyo kibona atagifite ariko afite igituba ukunda igituba kikuryohera igituba gifite amazi icyo gituba kigira amazi keretse iyo utazi nyine iyo utazi gushaka ayo mazi niyo mpamvu uvuga ko igituba ari kibi kitaryoshye icyo gituba ndakubwira ko uramutse wumvishe urimo kurongora ukumva ntabwo nyine imboro iri kugera ku ndiba yacyo utangira kumva ko ufite imboro ngufi kurongora igituba ntabwo ari ukurongora igituba ngo ugiye kugiheza ntabwo ari ukurongora igituba ngo wumve ko muri wowe ari ukuba ugiye kwemeza umuntu ngo wumve ko umwemeje wamwemeza gute se niyo kaba ari gatoya icyo gituba cyo ntabwo ari igituba cyo guhabuka kizahora kigutangaza ni hahandi nyine umara kurongora umudamu wawe warangiza nyine ajya ugenda umushimira uti sheri urakoze kubera ko araguhabije uri kumva ko ibyo bintu bitabaho nyine aragifite kuko ari icyawe nawe nyine jya ugikora ugikumbure buri kanya kubera ko nyine kigutera inyota kigutera n'inzara nyine iyo ugize inyota cyangwa kuriya kuntu nyine inzara n'inyota byose inzara n'inyota byose birajyana sibyo nk'uko dufata ibiryo ngo tugiye kurya ku meza abagore n'abagabo niko duteye uba ugomba nyine kubisonzera ukumva ko bikumbuye icyo gituba kino gituba cyitwa urukamba ni igituba ewana buri wese akivuga nabi ariko ugize amahirwe ukagira umugore ugifite wajya uvuga uti Imana nyongerera imboro basi kiriya gituba nzagenda giheza ndebe ukuntu wenda kingana cyangwa se hari n'uvuga ati ati sheri hari umugabo ushobora kuvuga ati imboro yanjye yabaye ntoya akifatira nka kino kiganza cyose akumva ko kiri bujyemo kuko azi ko igituba nyine aba aribaza ati se igituba ko nzi ko kidahora kirangaye kubera iki nshyiramo imboro ikaba yagenda ati kanoherezemo ashobora gutekereza ko ati akaboko ni karekare agiye gushyiramo kino kiganza mosheri twibaza ibintu byinshi ariko imana yagiye iduhereza ibintu bitandukanye ibituba dufite biratandukanye igituba ntabwo ari kimwe ntabwo gisa n'icyo n'icya mubyara wanjye cyangwa se sinzi ukundi kuntu nabivuga ibindi nzabajya ngenda mbibabwiraho gake ariko icyo gituba ni cya gituba rwose kirashamaje ariko ni cya gituba nyine ukuzi ugenda uri kuvuga uti kiriya kigore ugenda uvuga uti sinkikeneye ntabwo nkishaka uba wumva ko uri kugisebya ariko ugize amahirwe yo kugera ku gituba afite nibwo wakwemera ko umugore ari mwiza nibwo wakwemera ko afite umutungo muzima ibintu biryoshye ibiryo biryoshye by'abagabo
hahandi ubona umugabo yari ihengamiye ubwenge bwose yabutakaje ku mugore bagatangira ngo aha uriya mugabo baramurozi yamurogesheje igituba afite kuko kiraryoshye wa mugore we rero ndajya kumubwira nawe wifate neza wikomereho umugabo wawe ujye umukomboza igituba ufite kubera ko nkubwiye ko igituba ufite giteye gutyo niwumva kimeze gutyo umugabo wawe ugenda byibura unamutinyure hari igihe yaba kwibazaho niba hari utuntu agenda arakora ukumva ntadukora neza umva ko ufite igituba kimeze gutyo igituba cyiza gitangira kwinjiramo imboro ewanyu kumva ahantu hose kiruguruye kumva ni kigari kiraryoshye kiratose nta mikuku n'imwe irimo nta mabuye nta rutare uri guhura narwo nkomeze mbabwire yuko rero njye ngomba kuzajya ndabakorogoshora mbabwire uburyo muba mugomba gusasanura ibituba by'abagore banyu mubishanganyure neza ewana ibyari ibishanga mubigire ibishanga muvugurure uteratereme izo mbuto nyine kubera ko ibintu biba bimeze neza nyine muba mwishimye mwese tu ndongera rero ngaruke mu kanya mukomeze mukore subscribe sibyo kaga comment hafi aho nyine kugira ngo njye mbabwira ko ibintu byagenze neza noneho cya kibazo nanone mujye mukivuga kugira ngo nyine tukiganireho ejo nyine tutazajya duhura nkajya mbona muri kundebera ku gitsi muhera ku mano mugera ku musatsi ndabakunda cyane.